Tabera na mahoro twagira tutari kumwe nawe mana yukuri mu ntambara turwana n'isi n'umubiri na satani ndetse n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka y'isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru tugomba kugira imigendere ikwiriye yuzuye ubuhanga n'ubushishozi n'ubwitonzi mu buryo bwose imitekerereze n'imikorere byuje ubunararibonye buhanitse kandi bwimbitse bugomba kutugeza ku ntsinzi nyayo muri Kristo Yesu gutwara intwaro zose ku z'urugamba mu buryo badutoje twigishijwe mu ibanga ryuje ubwenge no kuzikoresha mu buryo bukwiriye hakurikijwe umumaro wa buri ntwaro kandi nitwibagirwe na rimwe gutwara inkweto ingabo ingofero ijambo ry'Imana gusenga iteka kuba maso no gusabirana nibwira ko nitwubahiriza amabwiriza y'imikorere y'urugamba nta shiti intsinzi mu ruhande rwacu mu izina rya Yesu Kristo ariko kandi buri wese agomba guhagarara mu nshingano ze yahawe mu mwanya we yahawe zigakorwa uko bikwiriye mu ntumbero y'umuhamagaro twahamagariwe na Kristo duca bugufi mu burwaneza twihanganye kandi twihanganishanye mu rukundo bene data tugira umwete wo gukomereshanya ubumwe hagati yacu umurunga w'amahoro Imana izadufasha dore ko hariho umubiri umwe umwuka umwe mu ntumbero y'ibyiringiro bimwe icyerekezo kimwe hariho umwami umwe kwizera kumwe mu n'umubatizo umwe hariho Imana imwe niyo data wa twese idusumba twese itubamo twese kandi itwifuriza twese kuzabana nayo muri gakondo nta mpamvu yo kubusanya no gusamara kandi dufite urugendo rumwe tujya hamwe kandi duhamagarirwa gukora umurimo umwe ndasaba uyu mwaka ngo w'ibihumbi 2022 Imana yo mwizuru izatwuzuze ubumwe bwo kwizera bukwiriye kandi buzadusabe maze twizere ko hamwe nayo tuzagera ku nshingano twiyemeje kandi twubahirije umuhamagaro mu mahoro ndetse no mu busabane Imana izadufashe ni wa mwanya w'ikiganiro Imana mu byacu Dieu au cœur de nos projets
muri mwe biganiro muri bimwe mu biganiro binyura kuri RTV ubwiyunge ikiganiro imana mu byacu cyagenewe abantu bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda aho babarizwa hose ku isi ariko cyane cyane abatuye mu karere k'ibiyaga bigari ndavuga u Rwanda u Burundi na Repubulika Demokratike du Congo ndetse n'ahandi kigamije kuduhamiriza ko iyo imana iri muri byo tuyishyize imbere ibikora neza ugasanga bitunganye nta kosa tukanezerwa tugashishira muri yo dore ko ari yo mukozi dore ko ari umukozi w'umuhanga muri byose ntabwo nta kinanira ndayibaratiye inshuti za Yesu ndavuga bya bibazo bitugonga buri munsi bwa bukene bwo ku mubiri ndetse no ku mutima za ntambara zitugose imbere n'inyuma dukurwaho n'isi n'umubiri na Satani ndetse n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru reka ibihumbi 2022 tuyiharire byose dore ko niwe ugira icyo akora niwe ukirema akagikomeza Uwiteka niryo zina rye aravuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye biruhuje utamenya dore ko ari nawe uhindura amateka ati nzabazanira kumera neza n'agakiza ndetse mbahishurire amahoro n'ukuri bisesekale muri bo amena amena ibihumbi 2022 azatumenyesha agakiza azatumenyesha ku amahoro n'ukuri kandi bisesekale bigere muri twebwe azatuzanira kumenya kumera neza imana yacu ihabwe icyubahiro ni ikiganiro mutegurirwa kandi mukagezwaho na Yohana urukundo tugire umwete wo gukomereshanya umwe hagati yacu umurunga wa mahoro uyu mwaka w'ibihumbi 2022 imana izabane natwe kandi izabampera umugisha ijambo ry'uyu munsi rifite umutwe ugira uti ubumwe mu bikorwa ni ingenzi turasoma Abefeso ibice 4 murongo nuwa 11 kugera 16 nuko aha bamwe kuba intumwa ze abandi kuba abahanuzi n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza n'abandi kuba abungeri n'abigisha kugira ngo abera batunganyirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku kigero ku rugero rushyitse rw'igihagararo kw'igihagararo cya Kristo kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge buri bubi n'uburyo bwinshi bwo kuyobya ahubwo tuvuge ukuri turi mu rukundo dukurire muri we muri byose uwo niwe mutwe ariwo Kristo kuko kuri wo niho umubiri wose uteranywa neza ugafatanywa nuko ingingo zose zigirirana nuko igice cyose kigakora umurimo wacyo cyagenewe muri Kristo uwo niho umubiri ukura ugukura kwawo kugira ngo ukurizwe mu rukundo Imana idusobanurire ni ijambo Pahulo yandikiye Abefeso arababwira ngo abereka uburyo abantu bakwiye gushyirwa mu myanya
kandi bigasaba yuko babanza kubitoranga kubyigishwa cyangwa se kubihugurirwa. Ni jambo litwereka kandi ukuntu abantu bakwiye gukorana abantu ukuntu abantu bakwiye kuzuzanya. Agira ati umubiri uruzuzwa kubera ko ingingo zigenda ziyuzuzanya noneho ukabasha gukora ikintu gikwiriye ukabasha gukora urugingo no kuvanga urugingo rugendana rugenda rwiyongera kurundi iki urugingo rugirana rugiri rufatanya n'urundi rwafatanya n'undi ukabyara ikindi kintu ntago ngiye muri biyoloji ariko Imana yacu ihabwa icyubahiro. Birasaba ko abahamagarirwa gushyira ibyo bikorwa mu ngiro bagomba kugitunganyirizwa rwose kugeza aho bakuriye ubumwe kugeza aho bubakiye ubumwe kugeraho basohoreje ubumwe butuma baba abantu bashyitse kandi bageze ku rugero rushimwa kugira ngo tudakomeza kuba abana batereganwa n'umuraba bakajyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirije n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kuyobya ahubwo baba abantu bavuga ukuri kandi tube mu rukundo kandi dukurire muri we ndetse muri byose nta mugereka twemerewe uko waba uri kose kuko muri we niho umubiri uteranywa neza ugafatanwa nuko ingingo zose zigirirana nuko igice cyose kigakora umurimo wacyo wakigenewe bityo igikorwa kikagerwaho nkuko kizwe kandi kikagirira umumaro buri wese ntawe usigaye inyuma. Gusa birasaba ko abafatanyabikorwa bahuza bakaba magirirane buri wese agakora umurimo we agenewe kandi akawukora neza bivuze ko ubumwe bwubatse ku bufatanye no gusobanukirwa ko turi magirirane ko nta mugabo umwe ko abishyize hamwe Imana irabasanga kandi ko twese twuzuzanya ariko buri wese mu mwanya we kandi mu murimo we bikwiye kuturanga ngo tubashe gusohoza umuhamagaro uko twahamagariwe bitabaye ibyo twisenyeraho umuhamagaro cyangwa tugatinza umuhamagaro cyangwa se tukawusohoza uko utateguwe byaba bibabaje. Imana yo izi byose idufashe itwubakire ubumwe hagati yacu kandi tuwushoreshe cyangwa tuwukomerese umurunga w'amahoro. Imana ibampere umugisha. Yari Yohana Urukundo kuri TV kuri RTV ubwiyunge turacyari kumwe. Yeah.
wakoze uwo